Musubiri wanyu papa, musubiri wanyu.
subire iwanyu aya masaha ni sangara muzana wowe gatinya kugakerera ngwino hano ngwino hano warishyuye warishyuye niwe mbasa amaboko yawe hano hejuru ndakubaza ngo warishyuye warangiza Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. What's in Biris? Jesus? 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 Jesus
Je suis là.
Guno hano urebe ibibazo b'abanyeshuri noneho barananije. Abanyeshuri babiri mu ishuri ryose barananije. Kaka niwe ni Cadette ntazukuntu gasa n'akandi kuko ngo ni Yes. Reka nze ndebe mpamagare ko nabure nta kibazo ndahita nkubwira. Muraho. Muraho neza. Bite sha? Bene ne. Ni papa wanjye. Yakubwiye icyo yakoze? God have mercy upon us. Ese muri kundi papa we ko ndeba mudasa? Papa wanjye. Ko ndeba yari umuzungu ukaba umwirabura bihurira he? Sinabwo yambyara na mama nyine mu Rwanda ndi muti. Bamwita nde mze? Irindi. Irindi? Jesus! Ure murabeshya nawe muzindi akubyara. Ni papa wanjye nuko yadutaye. Oya. Mbara na mama gusa abo yaradutaye ni papa. Aha. Rero ndashaka mama wawe si shaka papa wawe umutoragura. Papa wanjye bavuganye nawe. Kubera icyo utoragura. Nabona mutuye ni papa nuko atabana. Yavukiye he mze atuye he? Cyukiro. Direge. Urumva naza kugusha. Oya uranshuka atuye he? Cyukiro yewe. Uti hano cyukiro. Cyukiro akahe kagari. Ndabaza umubyeyi simbaza wowe. Gitifu murenge yitwa nde? Twebwe dutuye hano. Gitifu murenge yitwa nde? Icya mbere cyo menya ko ndi umubyeyi. Ahubwo yitwa nde? Kinzanye. Umva mze? Kuba utazi igitifu w'umuhungu wawe si umwana wawe none se ko yadutaye abari muri business si we nabajije kandi nzaguhonda njyewe simbashaka namukubita aha ni mu kigo dore yambaye guhana ntabwo bikemewe yambaye uniforme ndi umurezi ndabyumva ariko guhana hano birakemewe muri iki kigo cyane iso simushaka niba ari na soko dire muramutaruka isa ubwo nawe isa ubwo nawe yawe tudasanira papa ni umuzungu ndi papa we ahubwo kuba namubyara mubyara akavuga ameze gutya ni ibintu bisanzwe ni umuzungu uyu ukaba umunyarwanda mubyana na muti ndumetise ariko dekine ibi ni bya bintu twara bimenya aka kazi nk'amazemo imyaka ndumetise ndashaka mama wawe ufite ikibazo direct sinshaka umuntu utazi icyo nkubaza umva icyo nkubaza afite imyaka ingana umva icyo nkubaza direct nyubanka umubyeyi sibyo ndakubashe niyo mpamvu umva icyo nkubaza ndashaka mama we wamureze afite imyaka ingana Ese abatarandeza akaba yibuka ni imyaka yanjye. Yabakiye n'umubyeyi. Ahubwo umva Derek, umva ikibazo mbaza. Umva ikibazo nshaka kubaza. Tureke guterana amagambo. Uyu mwana ngo yakubisanye materi. Nibyo cyangwa ntago aricyo? Gimanuka nibyo. Yamukubise arongera aramusubira. Ndamwirukana mutuma umubyeyi. Ariko noneho Derek, noneho azanye umubyeyi. Uturutse mu Bwongereza avuka hano mu Bwongereza bwaye. Impamvu nzanye nawe nuko numvise ko ibi bintu ngatari ubwa mbere si ubwa mbere akoze amakosa hano ku kigo nibyo ahubwo ni buri munsi rebera nk'iyi misatsi do we ko nakureze ko nakureze enda mukubite niba ari umwana wawe ikibazo cy'imisatsi wa muniga ni unyogosha ariko agomba kogosha abasani bawe yera mukubite ngo nago ndi kubeshya ndagundi wowe umva mubwire wowe burezi byo kuba ntarakureze ndabyimo ndabyemeza naguhaye uburenganzira bwo kugenda ukubita abarezi bakurera nago nzaza abantu materi birangwiririe nange mukubite maze igihe numva amakuru ko iki kigo wakiyogoje wigize mayiho wigize animatera ni mu bitaro reka nguhane Ati kuri kumwita cyane kandi nagutoraguye wange waramutoraguye. Je wowe ntoraguye. Tugiye bakwanze. Kuki utoragura? Ababyeyi ukazana hano. Kigenda uzane mama wawe. Niki? Go! Ese ujya ngubite cyane kandi namutoraguye. Go and get your parents here. Wowe uratoragura ababyeyi ukabazana hano? Ere kazi. Kuko nakugezeho. Muri guseka iki? Abanga bakoze. Ibaze kubana n'uwo mpuzo. Tubeshyira duhari cyakoze sindaba urabeshyira duhari ntawe kuri isi ubusore wabona abantu basa nk'abakoze siporo amashati yanyari hari icyukeru babona ari muri class nese wadukoresha siporo yambaye gutya turakora siporo twambaye ahubwo se yambaye gutya siporo iri twambaye imyenda yanyu ya siporo iri he njyewe nayo imeshanga kuma inkweto inkweto zaturiye ziri he None hano ninde mubyeyi wanyu ushinzwe kubagurira inkweto se zo gukoresha siporo? Nese urabona twambaye ibirenge. Criminal offense. Izo se ni za siporo. Ndugutera n'amagambo nawe. Zo muri dushe muri classe nasoni. Ntabwo ari za dushe wizitesha agaciro mbabarira. He? Njye mfite n'igisebe kukagura ariko. Ufite? Ufite agasebe kukagura. Egera hano kimwe. Oya nakakwereka ko ntunkubite umbabarira. Cyangwa n'umubyeyi ngeze ngende. Agararanga. Ntabwo. Urongera kabika bimwongeye kurenga uno murongo. Niba mfite igisebe niyo mpamvu natambaye inkweto ze. Miki ni mwebwe mwigize abanyeshuri b'intakoreka muri kino kigo. Uratubeshya. None se twananoye siporo gute? Nyese yadukoresha siporo we yambaye ikanzu. Urumva ibyo bintu bishoboka? Yemba gomba bimininga wowe. Ari mwe nawe ninde waje gushaka amanota?
Amanota? Ni twebwe. None ninde ukeneye sport kurusha abandi undi. We yaje gukora no sport ndi kubaza ni. Agomba kumwigira. Agarana ko mikiyo karankafafu. Ibi nakoze nibyo tugomba na oya. Ndabirukanye burundu kandi muzagaruka mu cyumba cyo. Basa ndebere ndebere si pompaje. Ndabirukanye burundu kandi muzagaruka mu cyumba cyo. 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 Ndabirukanye burundu kandi muzagaruka mu cyumba cyo.